Nayo nta bisiringo ibi n'ahangaha. Ariko utu tuzi twiza tw'umuntu yatugendamo. None se uwo muntu wasaze ngo uri hano hirya? Yasaze, dari aho ngaho ku mucanga. Yasaze? Yasaze. Ari hariya hirya ku mucanga? Iyi ari aha ngaha hepfo. None se ngewe batubwiye ko Yasarishijwe n'iki? Simbizi nuko twabibonye, niba ari yahemukiye ntabwo tubizi. Dukomeze se. Ah, baye. Neza. None se umukobwa bavuga ko yasaze ni uriya mbona wicaye na cameraman? Yego. Gake gake umutunge Biteze. kamera. Ni byiza. Bakwita? Banyita Clemence. Umukobwa se ngo ni ibiki byabereye hano? Nanjye nari mba ngenda mbona ameze nk'umusazi, avuga ko ashaka kujya mu mazi. Buriya kuriya ameze se, buriya ari gukora ibiki ko ndeba wagira ngo aratetse se? Ndebera. Arimo aratora. Uba he? Hano. Uva hehe? Hano niho iwacu. Iwanyu hagana hehe? Hariya. Nihe hagana hehe? Hariya hakurya niho iwacu. Nitwa nde? Hano mu mazi se? Papa atuye hariya. Papa atuye mu mazi. Agana hehe nyine? Hariya hirya. Hirya hehe? Na hano. Ari Uzi hano? Yapfiriye hariya, yapfiriye hariya. Inde? Nde wapfuye? Papa. Yapfiriye? Hariya. Muri ano mazi se? Uvuze ngo aba hariya. Nyine ni haba, ntabwo muruzi imva ye, yapfiriye hariya. None se? Muri bande, muri bande? Bankubita, mbabarire Seti, Seti, wamusazi ngo nyasaze. Seti, mbabarire, njye ntibankubite. Ujya iwanyu se he? Muze wamwe, muze duma. Cameraman, wowe waje ukadufasha, dore uko abareba nawe sha man. Uze mufashe. Bari kumpamagara, bari Witwa kunshaka. ndese? Bari kumpamagara, bari kunshaka. Bande baguhamagara? Bande? Uze mufashe. Mu rugo ndi kumva bari kumpamagara, mureke njye kubareba. Bari hese? Nyine bari kumpamagara, iwacu ni hariya. By'amazi. Muze nawe nimba ari ugusaza cyane. Umva, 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 umva. Gutya. Tukubwire. Yaraje mumukomeza dusubirayo. Nimuhunge. Duse nk'abamujyana hariya ruguru. Turamutse. Uri mu maragarotse agasiga undi musore umwe nka muri Kivu aroha abantu. Buriya hana amaze kuriya yanapfa cyangwa nanapfe, ariko tumufashije dufite Mama, ubufasha. hino nawe nabonye uriya mukobwa uri kumwirukaho, menya ari umuturanyi. Ubwo bufate ubutabazi. Juma, uzi ikintu numva? Reka turebe ukuntu dukuraho kamera, noneho abangaba duperereze turebe ukuntu twamenya imiryango ye. Turebe ko twa Rebesha hano, tubwire abantu icyo tugiye kuba twakora. Tugiye Sibyo? Tugiye gutabariza uriya mwana w'umukobwa, turebe ko yabona ubufasha, turebe ko baza bakamukura muri ano mazi. Sibyo mama? Niko bigomba kugenda. Ariko wowe Reka ngusuhuze woherere mu bice bigiye bitandukanye. Ni MC Seti, ndi kumwe n'umuvandimwe Juma. Bimeze bite? Bimeze neza, ndabona urugendo rwabaye rurerure. Ngiye amapantaro namaze kuyahina kuko twamanutse ibishanga. Twamanutse ibishanga, dore ubu nanjye harabura gato ngo tuno dukweto nukuremo. Hanyuma ntabwo turi buze gukora intro ndende. Ni Eno1 TV ndetse turi kumwe na Sawasawa Show. Munyaruke mukore subscribe batarakora subscribe hagati aho ngaho hose, kugira ngo mujye mubasha gukurikirana natwe ibyo tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Hanyuma se ubu muri ibi bishanga, uriya mukobwa wahoze aduhamagara, buriya kiriya kibazo turasanga giteye gute? Kuko hari ibintu nk'uku nguku umuntu ahamagarwamo, rimwe na rimwe ukaba wanabikomerekeramo cyangwa se ukabigiramo ikindi kibazo kinini. Mbona ukuvuga ngo uko nabibonye, byanga byakunda ni ikibazo gikomeye, ariko Wagezeyo cyangwa uko wabyumvishe baguhamagara? Njye sindagerayo, ariko n'ubundi turi kumwe turagera nayo. Ahubwo ndumva tudatinze twagenda tukajya kureba aho uwo mukobwa aherereye, ariko amakuru numvisha aho namanukaga hose, bavuga ko uriya mukobwa ari umusazi uteye ubwoba. Ati yarasaze, ati ntibazi n'ibintu bamuterereje. Ariko nk'uko itangazamakuru cyangwa se abanyamakuru tuba tugomba kurebera rubanda, tuba tugomba kugera aho ibyo bintu byabereye, tukareba uko bimeze, hanyuma tukagira n'icyo tubafasha. Niyo mpamvu natwe twavuze ati reka duhagurukane nka Sawasawa ndetse na N1. Sawa, reka twerekere tubashe kumenya ngo byitwa Cameraman adufashe, ndabona we tugiye gutangira. Ndabona abaturage Ko turaza batangiye kugana guhurura. ku musozo w'iyi nkuru tugiye kukugezaho. None se Seti, ko utangiye kunyuraho, tugiye kumanukira hano. Tugiye kumanukira mwahasi, naho turakuramo inkweto. Ahubwo reka nkwereke hakiri kare bigishyushye. Ahantu ntabwo hatebera mama. Mumeze neza ariko. Habamo imisundwe. Ariko utu tuzi twiza tw'umuntu yatugendamo. None se uwo muntu wasaze ngo uri hano hirya? Yasaze dara aho ngaho ku mucanga. Yasaze. Yasaze. Ari hariya hirya ku mucanga. Iyi ari aha ngaha hepfo. None se njyewe batubwiye ko Yasarishijwe n'iki? Simbizi nuko twabibonye, niba ari yahemukiye ntago tubizi. Dukomeze se. Maye. Aho rero. Buse. Ese ko ndeba hari n'abana benshi. Kamerama uze kugira utaza kugwamuka kubitamo iyo kamera hasi mu mazi bikagira ugasanga bibaye ibibazo. Mwiriwe. Yego. Mumeze mute? Neza. None se umukobwa bavuga ko yasaze nuriya mbona wicaye na kamerama uza gake gake umutunga kamera. Ni byiza. Bakwita Anita Clemence. Umukobwa se ngo ni ibiki byabereye hano? Naye mba ngenda mbona ameze nk'umushaje avuga ko ashaka kujya mu mazi. Buriya kuri ameze se buriya ari gukora ibiki ko ndeba wagira ngo aratetse se ndebera. Arimo aratoragura ibyatsi. Ari gutoragura ibyatsi? Yanabiriye? Oya. Mwigeze muvugana we nawe? Ntago ari kwemera kuvugana n'abantu. Aracecetse cyane. Ntango yaba yababwiye n'icyatumye wenda Sara icyabimuteye ngo ni igiki ko ndeba ameze nk'umuntu wagira ngo ari gucucuma utuntu reba ari mu byatsi. Ahita ko yirukanka ntago yemera kuvugana n'abantu ashaka kujya mu mazi. Uriya se ni bene wabo bari kumwe? Wasanga. Kuno tugende sete tugende kamerama. Kamerama. Kuno turebe. Papa. Uwo musazi se uwo mukobwa ngo yarasaze. Uramuzi? Uramuzi? Mubonye kano kanya. Umubonye akano kanya. Ndani ku bwato mu ikipe. Mbona ameze gutya. Nazi nahaturuka. Ntabwo uzaturuka. Ubu se hamaze igihe kingana iki? Mubonye uyu munsi. Umusundwe wandira. Umubonye uyu munsi? Uyu munsi nimubonyeho. Isa mubonye mu amasaha yo mu masaha 9. None se abaturage ko bagiye batubwira ngo bashobora kuba ari ibintu by'iwabo babaroze? Ntabwo nabimenya. Impamvu nabimenya nuko mubonye uyu munsi. Wowe ukorera hano? Urakora amazi yanga ku Kivu. Ukora ibiki? Ndoba mu ikipe iriwe sambaza. Ubu si uyu munsi mwabonye isambaza? Zabuze. Uragira ngo utaduha nk'ikiro tumanukane i Kigali? Ntacyo dufite. Mbonye umuntu ameze gutya mu mato atatu. Nimutije gutya hiriya bije gufata abashyani bajyana hariya. Mbonye nicima hagati. Mbona umuntu ameze nabi ndabati. Nyine mbonye umuvugisha we hari icyo mugerageje kuvugana? Ndamubonye n'umucanga mu kumazi. Kandi umucanga uri amwangaha harimo imisundwe yamumire nabi cyangwa yajya hasi ku mazi gato akarohama. Reka tumwegere. Wadufashe Yesu. None ngo mufashe. Genda umutuzanire hano. Twe ntango urabona nta mbaraga dufite. Njye wagira ngo n'umusundwe wandiye. Kamerama umubona mpfuye rero. Juma. Nge wandiye no ndijijisha. Oya. Genda jya kuri aya mazi. N'uruhame. Muzane nimba ko agushobokera simbizi. Muzane. Gusa naguturemo abantu babasazi baba barabaje. Mwicaza. Ese ngamuvugishe rero. Ubahe? Hano. Ubahe? Hano ni iwacu. Ubonye nagana hehe? Hariya. Ni hagana hehe? Hariya hakurya ni iwacu. Nitwa nde? Mu mazi se? Papa atuye hariya. Papa atuye mu mazi? Agana hehe nyine? Hariya hirya. Hirya hehe? Na hano. Ari hano. Hose na hariya. Hose turahari. Hari ikizimba. Hakurya hari gihari. Hari ikizimba. Ikizimba njye ni igiki? Agarara gutya. Ikizimba kiba ari igiki? Ikizimba kiri ku mazi hejuru. N'ikindi kiri cyo hagati na kiriya. Ariko ikizimba ni ikirwa. Ni ikirwa. Turiya dusozi tuba turi hagati mu mazi. Ni ikirwa. Ariko Mu burobyi ndoba nijyanga ndabona umusazi nk'uyu nguyu. Uyu wabonye arenze ku bandi basazi bose. Nibwo bwa mbere mbonye umuzangaha ameze nk'umusazi. Buriya ntabwo byemere yuko nabona umuntu nk'uyu nguyu simuvugisha. Nibyo ari byo. Ayo abantu bagiye bakamuhunga biba bifashe yuko ajya mu kivu akarohama. Sasa umva sister, tutwereke mu rugo, reka tuanze nese Juma turebe ukuntu twamenya iwabo, twumve ko twamujyanayo. Nta muntu n'umwe umuzi hano. Yapfiriye hariya. Inde wapfuye? Papa yapfiriye hariya. Muri ano mazi uvuze ngo aba hariya nyine ni haba, ntabwo muruzi imva ye. Yapfiriye none se hari imvura kureba harya bakwita Clemence. Ngaho ngwino tukubaza, tubaza aba bantu twumve ko hari uzi wabo, tumenye uko twabigenza, sibyo? None se aba ngaba ko mubona baje muri kugira ute? Uranga mu mazi. Muri kugira ute? Turi kugira ute? Muri bande, muri bande. Seti wa musazi njye nyasaza. Seti mbabarire njye nibankubita. Udakubita umusaza yewe. Udakubita umusaza. Udakubita umusaza nyabo. Oya udakubita umusaza ko yasaze. Seti bayifashe se dore uko yirukanka. N'uruhame. Akira. Umva. N'uruhame. Yeah. Oya. Mwambure mani iyo nuza mutapsu. Mwambure kandi mumwicaze. Mwambure icyo gikoni. Ujyi wanyu se he? Muze wamwe, muze doma. Kamerama, wowe waje ukadufasha dore uko abareba nawe. Sha man. Umva se. Umva tukubwira. Wabaye twereke mu rugo tukujyana iwanyu. Wewe twereka mu rwano. Wacu ni hariya. Hariya. Ndetse turakwambutsa mu mazi tukujyane mu mazi. Wanyu ni mu mazi. Wacu ni hariya. Hehe. Hariya. Hariya. Muze mufashe. Bari kumpamagara bari kunshaka. Witwa ndese? Bari kumpamagara bari kunshaka. Bande baguhamagara? Bande. Muze mufashe. Mu rugo. Ndikumva bari kumpamagara mureke njye kubareba. Bari hese? Nyine bari kumpamagara. Wacu ni hariya. Witwa nde? Ntabwo mbizi. Ntabyuzi? Ntabwo mbizi. Ntabwo uzi uko witwa? Uvuka he? Hariya sinakubwirayo ndakura. Seti musigare mu byanyu ndabona yasaze. Aho muze we nta nubwo bugira. Agwe mu kiba. Muze we ntabwo bugira bw'umusazi. Mufata amaboko. Ikintu tugiye gukora, tugiye kumuterura abantu tumuvana aha ngaha mumujyane hari aha. Kamerama rero uyu musazi dushaka ukuntu tumufata. Muze wahunze. Muze ngaho da. Mumama wamufashije urabona uwo musazi. Arashaka kunywa amazi. Wabaye iki? Mundeke njye mu rugo ariko. Nansi wanyu ni he? Ni hari. Afite imbaraga. Muze washaje. Muze nawe nimba ari ugusaza cyane. Umva tukubwira. Yaraje mumukomeza dusubirayo. Nimuhunge. Duse nk'abamujyana hari abagunguru. Turamucisha yeze. Muze munza shwita. Muze sigarana ibyawe. Juma. Tumujyane mu byagutya. Hari haruguru. Kuko hano mu mazi. Mama wewe wamufashije uwo musaza urabona wowe uwo musaza atari bukubitwe iyo nkona. Mufate iyo nkona imbere na mbere. Tumujyane musozi. Kamerama dukurikire. Je ni inkweto zanjye nari nasisize hano mu bwato. Zanjye se zugira ngo. Kamerama. Ko amara. Umunyarwanda turamutaha. Ese ndabizi wowe kabyara ubu nanjye byanyubeye. Niko sha wewe waje kuvoma ryari? Waje kuvoma mu kanya? Waje kuvoma. Mwananiwe. Oya murebe ukuntu mwamugeza muzamure mumugeze haruguru. Muze mumufate. Mushake inkoni. Muze. Mumufate. Mumufate. Ye baba we arabaci. Baba we. Umusunge. Cha sete nje n'amahoro cyumva nkubwire. Baba we baba we. Umva nkwereke ikintu tugiye gukora. Ni hano harimo n'amahwa seti. Niko muzano tubabaze. Noneho Tugende twegere bari abamama, twumve ko twaza kumenya iwabo, siko bimeze? Reka tubaze bano bamama tubamenye amakuru. Kuko urabona ko birukanse bagiye. Bamama, mwaje mukatubwira aho uwo muntu hanyuma rero niko seti umva muzehe uri kujya hehe? Ngwino tukubaze kuri kujya. Uriya mukobwa mbona nabonye asa nkaho akiri mutoya. Muzehe, uriya mukobwa ntabwo waba uzi iwabo? Ko ndeba ari mu mazi, reba arimo arigira. Uriya mukobwa namubonye uyu munsi wa none muri aya masaha. Ese ko ndeba nawe ashaka kujya koga? Sinzi ibyo gushaka, aruhura uriya muntu ugiye kurohama. Buriya urabona ageze ahantu hari ibiziba, hari n'uruzi rumanuka rujya muri Kivu, ariko urabona uri mu maragarutse agasiga undi musore umwe nka muri Kivu haroha abantu. Buriya uramaze kuriya yanapfa cyangwa ntanapfe, ariko tumufashije dufite Mama, egera ubufasha. hino nawe. Nabonye uriya mukobwa uri kumwirukaho, menya ari umuturanyi. Egera hino, ni umuturanyi. Iyi uriya mukobwa twaje hano dusanga ari kwigaragura hariya muri Gaseke. Hariya bahita muri Gaseke? Muramuzi se? Umva, twamubonye kuriya, ntabwo tuzi ahantu yaturutse. None se kuki mutahamagaye abandi bantu ngo baze nk'iwabo cyangwa se kwa muganga n'ahandi hantu? Twahuruje, twamwirukanseho, yatunaniye, ari kwigaragura. Na mudugudu twahamagaye turamubura, mudugudu turamubura, ubwo bufate ubutabazi. Juma, uzi ikintu numva? Reka turebe ukuntu dukuraho kamera, noneho abangaba duperereze, turebe ukuntu twamenya imiryango ye. Turebe ko twabona ubutabazi bwihuse bwo kuba reba ariya mazi aramwica nanga yagumamo. Hariya se yagumamo iminota ingahe? Ariko buriya ibi bintu birababaje. Ibi bintu birababaje, umuntu ufata umwana nk'uriya akamuroga. Natabaje mu mudugudu, ntawubuze telefone, nahamagara irabura, mbasha kuhamagara ubufasha ku Kivu. Telefone yawe yayisibura cyangwa ari nimero ya mudugudu yabaye kompoze? Ya mudugudu yabuze, mbona yo mu Kivu, moteri mu Kivu. Okay, sawa, reka tuzinge ibikoresho. Ariko abasha kuboneka ubutabazi bwa moteri imwe, urabona ihanga impande y'amazi y'Ikivu, byabaye nabi rw'ubutabazi bari baduhaye. Kameramani, reka tuzinge ibikoresho turebe ukuntu kameramani twamenya iwabo, sibyo? Reka tubwire kameramani arebesha hano mikoro, tubwire abadukurikiye yuko tugiye. Rebesha hano turebe ukuntu tuzinga ibikoresho tumenye iwabo w'uyu mukobwa hakiri kare. Rebesha hano tubwire abantu icyo tugiye kuba twakora. Tugiye gutabariza uriya mwana w'umukobwa, turebe ko yabona ubufasha, turebe ko baza bakamukura muri ano mazi, sibyo mama? Niko bigomba kugenda. Dukorera ubutabazi. Narabyaye. Ufite abana bangahe? Batatu. Umuntu ukiri muto. Ntabwo ndi mutoya, ndakuze. Abana batatu bafite ku bagabo bangahe? Umwe. Hano se nawe ku mazi? Ntuye hano haruguru. Ariko wakunze ibintu ukiri muto? Hoya, ndakuze. Niko vuga ko wari ushyushye mama. Urakuze? Ndakuze. Ufite nk'ingahe tugeranye? Mfite 30. Nta wundi muntu ushyushye aho ngaho. Nta wundi muntu ushyushye aho ngaho. Mama, we w'agapira k'umuhondo, umva nkubwira, igira hino. Ariko ko ufite n'akananjoro. Igira ujya wahira. Oya kazane nta kibazo. Mama gafate. Ujya wahira ko ujya ukoresha akantu ko mbona ukoresha akantu. Ubwatsi bw'inka. Urahira. Umugabo se? Umugabo ntaho uba uhari. Aba yagiye mu kazi. Nawe ukajya ko abana ufite bangahe? Mfite abana 4. Ko batajya bajya kwahira mama? Umukuru afite ingahe? 14. Ari hehe? Ari mu rugo. Okay. Ariko nginaha ngo abantu baho ngo bafite ubushyuhe cyane. Ntabwo ari cyane da. Kubera nyine begereye hafi y'ikiyaga. Baba bariye isambaza. Zigatuma bashyuha. Nuko bimeze. Nkuriya nk'umuntu se wamukiye uriya mwana w'abandi, umwana akaba yasaze kuriya. Kuki mutera abagore banyu cyane? Aba ari umugome nyine w'umurozi umugwa mu buzima bwe. Tubwira impamvu mutera abagore banyu inda cyane. Abagore bacinda cyane nuko twashyushye, dufite n'ibyo kurya, dufite isambaza. Ni ukuvuga ngo ubushyuhe buva mu isambaza bigatuma mutera abagore banyu inda cyane. None se utariye. Wabyuka. Kagame, dufatire uno musaza ari kudusobanurira uburyo ngo atera umugore w'inda. Utariye wabyuka? Ntabwo wabyuka. Urwaye? Urwaye? Ndakumva. Wabyuka? Ni ukuvuga ngo urusambaza ruva muri ano mazi. Iyo umudamu yishimye n'umugabo akishima, nta babyeyi tuba n'ababyeyi. None se Tayari inda ihita yinjira. Ukabikora bikakoreka? None se Uracyafite akabaraga, muzehe? Ndashaje. Ubu ntabwo Kare, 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 kare. Ubwo uravumbika. Oya, ntabwo nabisubira. Ngo muzasigaye abitinya. Uwawe afite imyaka ingahe, mugabo wawe? Umugabo wanjye? Afite nk'imyaka ingahe? Afite 35. Waracyafite akabaraga? Ujya Aracyagafite. Wumva ukumva akabaraga karimo? Karimo da, aracyari umusore. Birajegera mbere. Birajegera, nta kibazo. Ngaho rero reka turebe kumenya umuryango w'uyu mwana. Gusa nanone Juma, icyo navuga, ntabwo ari byiza kuba wahemukira uriya mwana, aracyari muto. Ngira ngo kandi na cameraman nabereke twamanutse imisozi, twagize gute. Anabereke n'ikivu, abereke n'amazi byose. Imisundwe. Reka tumare kumenya iwabo w'uriya mwana, tuzakomeza tubabwire uko ubuzima bwe bwifashe. Ni MC Seti nk'uko bisanzwe, ni Eno1 TV. Dusubire mu biganiro bikurikira. Nari ndi kumwe na mugenzi wanjye Juma kuri Sawa Show, nawe nababwire uko. Njyewe nta kindi navuga, nta kindi narenzaho, sinavuga amagambo menshi. Ahubwo icyo njye navuga ni uko ibibaye ahangaha bigaragara nk'aho ari ibintu bibabaje, kuko n'abaturage mwabonye namwo mwiyumviye ibitekerezo bafite, mwumvishe ibyo batekereza. Mu by'ukuri rero reka njyewe na mugenzi wanjye tujye kubashakira uburyo twamubonera ubutabazi, hanyuma tube twamutabariza kugira ngo akurikiranwe abone ubuvuzi. Bakunzi ba Sawa Sawa TV rero, ndabashimiye cyane. Naho ubutaha, cawu cawu.